abakunzi b'ijambo rya hindura ubuzima bamaze iminsi banyishyuza kugaruka ku kindi gice cya Diogenes the Cynic umucurabwenge wabiciye biracika ku bw'udukoryo twe twatumaga yibazwaho na benshi ntabwo isi tuyibaho ahubwo tuyinyuraho Diogenes yanyuze kuri iyi si mu mwaka wa 412 mbere y'ivuka rya Yezu urugendo rwe rwo kunyura kuri iyi si rushyirwaho akadomo mu mwaka wa 323 mbere y'ivuka rya Yezu yitwa Diogenes the Cynic kuko niho yavukiye ubu ni muri Turukiya y'ubu ngubu ni umwe mu bafilozofi baramye bivuga ko yitabye Imana afite imyaka 89 y'amavuko bivuga ko Diogenes ashobora kuba yarishwe n'igikomere yatewe no kurumwa n'imbwa ye izindi nyandiko zikavuga ko yishwe n'ubumara bw'udukoko tubisi yaryaga abandi bakavuga ko yiyahuye ngo yafunze umwuka yanga guhumeka kugeza igihe apfiriye azibukirwa iteka kuko bari washinze Cynic philosophy mu dukoryo twe twinshi nabibutsa utuhera ntabwo najya ku ijambo rya hindura ubuzima yavuze nabibukije ko ari we watinyutse guhangara umwami wafatwaga nk'igitangaza Alexander the Great Alexander the Great yabayeho mu mwaka wa 356 mbere y'ivuka rya Yezu yitaba Imana mu mwaka wa 323 mbere y'ivuka rya Yezu ni nawo mwaka Diogenes yapfiriyeho bivuga ko Diogenes n'umwami Alexandre le Grand bapfiriye umunsi umwe muri uwo mwaka Alexander rero ni umwe mu bami bakoze amateka yo kwigarurira isi yose kandi akabikora akiri muto ibuka ko yabaye igihangange afite imyaka 23 gusa bimwe mu bintu rero Diogenes azwiho no guhangara akubahuka umwami Alexandre le Grand wari igihangange mu bihe bye bivuga ko Alexandre le Grand yumvise iby'imitekerereze ya Diogenes wari icyamamare icyo gihe ategura inama yo guhura nawe aza kumusura aho yabaga I Corinth ahageze asanga Diogenes yibera mu gice cy'ingunguru arangije aramubaza ati nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha abantu bose batumwe n'icyo Diogenes yasabye umwami yaramubwiye ati mva mu zuba nta kindi nifuza kugusaba uretse kugusaba ko wamva imbere kuko uri gutuma imirasire y'izuba itangeraho mva mu zuba uri kunyambura ibyo udashobora gutanga Alexandre yabaye nk'ukubiswe n'inkuba yibaza ukuntu umuntu udafite ikintu na kimwe yamusuzugura arumirwa Diogenes yari afite imitekerereze ihambaye arwanya cyane imyemerere n'imyizerere y'abantu batandukanye yumvaga ibintu ukundi muntu wari we wese ku isi atabyiyumvije yaryaga aruko asabirije ndetse akabirira ahabonye hose akaryama ahabonye hose yari yarigize umukene abaho ubuzima bwa gitindi cyane kandi se yari umucuruzi akaba n'umubitsi w'imitungo y'abakire b'icyo gihe Diogenes yakoze ibintu bitangaje nk'aho yajyaga afata itara ryaka akagenda mu nzira ricanye ku manywa y'ihangu tekereza gufata itara ryaka cyangwa se gufata nk'itoroshi ukagenda uricanye ku manywa y'ihangu abantu bahuraga nawe baramwitegerezaga bamwe batari kuyu muntu ugenda acanye itara ku manywa y'ihangu ni nyabaki ni umusazi cyangwa Diogenes akabasubiza ati mundeke ndimo gushakisha umuntu mwiza w'inyangamugayo sindi kubasha kumubona niyo mpamvu ngenda n'itara ryaka ibi byose Diogenes yabikoraga hari ubutumwa ashaka gutanga hari igihe yavugaga kuri bagenzi be b'abafilozofe nka ba Plato akavuga ko basubiramo ibyo Sokrate yakoze bakanangiza umwimerere w'inyigisho za Sokrate rimwe na rimwe babaga bajya impaka we akaza kuzidurumbanya akazana ibiryo agatangira kurya bari kuganira nta kijyanye n'indi mibereho y'umuryango we bizwi uretse kuba ise yaritwaga Hicesias Diogenes akaba yarakuze afasha se gucuruza no gucunga umutungo se yabikiraga abantu b'icyo gihe muri ubwo bucuruzi Diogenes yaje gukora utunyanga
bivuga ko yatesheje agaciro ibyo nakwita nk'amafaranga y'icyo gihe bimuviramo kwirukanwa ahitamo rero guhungira mu wundi mujyi wa Korino ari naho yamenyekaniye cyane nk'uko nguko tumuzi nk'umucurabagenge wabaye ikirangirire mu mateka y'isi uyu mugabo rero yavuzweho byinshi mu kuba ari we wazanye kino gitutsi cyo gutukana umuntu yerekana urutoki rwa musumba zose Diogenes yatukanye muri ubu buryo mu kinyejana cya kane mbere y'ivuka rya Yezu ubwo yasubizaga abari baje kumureba ngo bamubaze icyo avuga ku musizi w'ibwami witwaga Demostene wagasubiza batuka akoresheje kino kimenyezo muri make muri iki gihe uzanye umuntu nka Diogenes mu bantu bamufata nk'aho ari umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe abamufataga nk'umusazi yakundaga kubasubiza ati ntabwo ari uko nasaze ahubwo nuko umutwe wanjye utandukanye n'uwanyu yanditsweho byinshi rero birimo kurira habonye hose akajya mu isoko agatangira kurya ntacyo yitayeho hari n'igihe abantu bamushungeraga bamuseka bikarangira banyayeho hari n'igihe yafataga imyanda akajya kuyijugunya ku bantu bari kureba ikinamico hari n'inyandiko zivuga ko hari igihe yikinishirizaga mu ruhame abantu bose bamureba ibi byose yabikoraga agamije guha isomo abantu ko nta kintu na kimwe cyashimisha umuntu mu gihe adafite ubwigenge bwo gukora icyo ashaka cyose akavuga icyo ashaka cyose kandi ntikimugireho ingaruka mu nyigisho za Diogenes yatsimbararaga cyane ko kuba umuntu abasha kugira ibyishimo bya nyabyo ari uko yigenga ku byemezo byose afatira ubuzima bwe utwo dukoryo twose yakoraga twari tugamije kwigisha abantu kugira umudendezo wabo no gufatira ibyemezo ubuzima bwabo abifuje rero ko nagaruka kuri uyu mucurabwenge w'i Sinope nizere ko volume zose mwamariyemo tugende n'ijambo ryahindura ubuzima rya Diogenes mu gice cyaryo cya gatatu reka mbanze mbibutse amwe mu magambo ye nk'atatu twagarutseho mu bice bya mbere nyuma y'aya atatu turahita dukomeza n'amagambo y'igice cya gatatu Diogenes niwe wavuze ngo umugabo umwe yarambajije ngo ni ikihe gihe cyiza cyo gufata ifunguro rya saa sita ndamusubiza nti iyo uri umukire ubikorera igihe ushakiye ariko iyo uri umukene ubikorera igihe ubishoboreye Diogenes yaravuze ngo ujye witondera wa muntu uba ushaka kugukuraho urumuri kandi we adashobora kukumurikira ni nde wavuze ngo dufite amatwi abiri n'ururimi rumwe kugira ngo twumve byinshi ariko tuvuge bike Diogenes yaravuze ngo imbwa n'abafilozofe bakora ibyiza byinshi ariko bagahembwa bike Diogenes yaravuze ngo iyaba byari byoroshye mu kumara ipfa ry'inzara nk'uko bimeze mu kumara ipfa ry'imibonano kurwanya inzara wenda bikaba ari ibintu biri mu gifu tugomba gusohoramo ku buryo umuntu wese yabyikorera ariko gukira inzara bisaba kugira icyo dushyira mu gifu iyaba gukira inzara kwari ugukuramo kuruta uko ari ugushyiramo mbivuze mu mvugo ze iyaba byari byoroshye mu kumara ipfa ry'inzara nk'uko bimeze mu kumara ipfa ry'imibonano murabizi ko Diogenes yizeraga ko umuntu ashobora kwimara ipfa ry'imibonano we ku giti cye nta wundi muntu akeneye umuntu se wikinishirizaga mu ruhame ntimuri guhitamo byumva iyaba byari byoroshye mu kumara ipfa ry'inzara nk'uko bimeze mu kumara ipfa ry'imibonano Diogenes yaravuze ngo ni icyubahiro cy'Imana kuba nta kintu na kimwe yifuza kuri Diogenes hari abantu bameze nk'Imana bariya badafite icyo bifuza hari n'abegereye Imana bariya bifuza bike kuri Diogenes umumaro w'uburezi ugabanyijemo ibyiciro bine uburezi ni ubushobozi bw'abakiri bato uburezi buhumuriza abakuze uburezi ni ubutunzi bw'abakene ariko uburezi nanone ni umutako w'abakire
Diogene uburezi butuma abakiri bato bashishoza kurusha. Kuri Diogene uburezi bwiza butuma bakuze biruhutsa. Ufasha bakuze kwizera ejo hazaza heza habato. Diplome kandi ni umutungo ku bakene. Ariko ku muntu ufite amafaranga ye umukire. Kuri Diogene ikintu diplome imarira umukire ni ukumubera nk'akarabo ko gutaka mu nzu. Ni umutako w'abakire. Diogene yaravuze ngo ubukene bwera imbuto z'ubwoko bubiri. Gutekereza no gukora. Ubukene bwera imbuto z'abantu babiri. Umufilozofe nyawe cyangwa umukozi nyawe. Kuri Diogene kwigisha kubaho ubuzima bwa gikene ni ubufasha butuganisha kuri filozofiya nyayo. Kuri Diogene kuba umutsinzi muri filozofiya nyayo bidusaba ikintu kimwe gusa kandi cy'ingenzi: gutekereza. Ubukene rero bufasha abantu gutekereza, kandi gutekereza nibyo biganisha abantu kuri filozofiya nyayo. Kuri Diogene kandi kuba umutsinzi w'ubukene bigusaba ibintu bibiri: gutekereza no gukora. Ikikuryoheye kurushaho nicyo gihinduka igisobanuro cy'ubuzima ubamo. Iyo uryohewe no gutekereza gusa bitewe n'ubukene, ukirengagiza gukora, uhinduka umufilozofe nyawe. Iyo uryohewe no gukora cyane, ukirengagiza gutekereza cyane, uhinduka umukire nyawe. Niyo mpamvu Diogene yavuze ngo ubukene bwera imbuto z'ubwoko bubiri. Hari ugutekereza, hari no gukora. Ubukene bwera imbuto z'abantu babiri. Umufilozofe nyawe cyangwa umukozi nyawe. Iyo ushaka kuba umutsinzi muri filozofiya nyayo, uhatirizwa gutekereza cyane. Washaka kuba umutsinzi w'ubukene, ugahatirizwa gukora cyane. Ubukene rero iyo butakugize umufilozofe nyawe, bukugira umukire nyawe. Diogene yabwiye Alexandre le Grand ati: ndimo ndashaka amagufa ya so, ariko sinshobora kuyatandukanya n'ay'abaja n'abagaragu banyu. Isomo ririmo nuko ku isi tuba dutandukanyijwe n'imibereho tubaho. Bamwe bakomeye, abandi boroheje. Bamwe ari abakire, abandi ari abakene. Ariko mu mva twese turangana. Mu nda y'isi amagufwa y'umwami ntiwayatandukanya n'ay'abagaragu. Ni ryo somo Diogene yashakaga guha Alexandre le Grand. Diogene yaravuze ngo kuba inshuti burya biba ari ubugingo bumwe buba buri mu mibiri ibiri ubuziraherezo. Diogene yaravuze ngo muri rusange abami b'abanyabwenge baba bafite abajyanama b'abanyabwenge. Ariko bisaba kuba umwami ari umunyabwenge kugira ngo abashe gutoranya abo bajyanama b'abanyabwenge. Umunyabwenge amenya undi munyabwenge. Diogene yaravuze ngo kwiyoroshya niryo bara riranga ingeso nziza. Yaranavuze ngo mu rwego rw'umutekano umugabo akenera inshuti nziza cyangwa agakenera abanzi bakomeye. Inshuti nziza ziguha ubujyanama, abanzi bakomeye bakakubera nk'ibitoro bigufasha gukora cyane. Abanzi bakomeye batuma ukora cyane ukaba umunyembaraga. Kwihorera kwiza rero ku banzi bawe ni ukubaho neza cyane. Ntabwo wabaho neza rero udakora cyane. Abanzi bacu nibo batuma dukora cyane. Ugomba kugira inshuti nziza cyangwa umwanzi ukomeye. Umwe muri bo arakuburira, undi agatuma uba maso kurushaho. Mu magambo yose Diogene yavuze muri iki gice cya gatatu, reka nyasoreze kuri iri ngiri. Diogene yaravuze ngo inzira imwe rukumbi yo kukurinda guhagarika umutima ni ukuba inyangamugayo. Niba ushaka guhora udafite umutima uhagaze, binyangamugayo. Aya rero ni amagambo yavuzwe n'uyu mucurabwenge Diogene w'i Sinope.